Ese twisanze ahantu gute ibi bintu by'ubusambo mu murimo w'Imana byaje bite? Ubusambo mu Mana hari ahantu se hatari ibisambo. Ibi bintu twabyisanzemo gute nyine? No mu gihe cy'Abisiraheli barimo bava mu Egiputa habonetsemo ibisambo. Isuku igenda isimburanwa. Ubundi umubwiriza bivuga neza akavuga ngo nta kintu gishya kijya kibaho hano mu isi, ahubwo hahora hagaruka ibyahozeho kera. Ni amateka aba yisubiramo, ni amateka agenda yisubiramo. Ngo na Yuda rwose ni urugero rwiza rw'ubugambanyi ndetse n'ibisambo. Ndashaka gusubizamo intege abantu bumvaga yuko gusenga kwegerana n'Imana ari mu butayu. Ndashaka kuvugana nawe wumva ko utagiye mu butayu nta gusenga. Oya, ahantu hose Uwiteka ubasha kumvikana nawe, Uwiteka abasha kukumva, abasha kumva gusenga kwawe.